Tandukana no guhora uribwa amafaranga muri betting. Twabazaniye website nziza yitwa oyebet.com aho tubahereza prediction enye buri munsi ziba zifite kugeza ku kigero cya 90% cyo kuba zatsinda. Kugira ngo ubone izi prediction rero uzibone ute? Ibiciro ni bya bindi ntago byahindutse, ni urafata bonoma yawe y'icyumweru kimwe ku mafaranga 3000 ndetse ni y'ukwezi ku mafaranga 1015 ubundi nawe winjira mu muryango mugari wabatsindira amamiliyoni bayakuye muri betting ariko babikesha oyebet.com. Amahirwe masa rero ni muze kuri oyebet.com. Ku bindi bisobanuro ratwandikiye kuri nimero muri mabara kuri za screen zanyu cyangwa uje muri description y'iyi nkuru uraza kuhasanga link ya oyebet.com ubundi winjire. Mise en copie. Bwana turagira ngo tubandikire tugira natwe icyo dutangaza ku barwa Senegal yanditse itariki 22. En effet, quel fut notre grand étonnement face au volte-face spectaculaire de la Fédération sénégalaise de football par rapport au lieu du match retour des éliminatoires de la CAN Côte d'Ivoire 2023 qui doit opposer dans le groupe L le Sénégal et le Rwanda le 9 septembre 2023 à Rouillé comme convenu par le de fédération. Twatunguye cyane no kubona icyo Senegal yatangaje itangaza nyine ku mukino ugomba kuduhuza na Senegal itariki 9 mu karere ka Huye kuri stade ya karere ka Huye nkuko twabyumvikanye hagati impande zombi tukabyemeranya. Twaratunguwe. À titre de rappel, en date du 30 mai 2022, la Fédération sénégalaise de football avait répondu favorablement à notre requête de jouer le match aller au stade de Maître Abdoulaye Wade de Diamniadio au Sénégal et le match retour devait se tenir au stade de Rouillé au Rwanda à la seule et unique condition que celui-ci soit entre-temps homologué. Itariki 30 z'ukwezi kwa gatanu sinzira abanyavuze neza amatariki mwaka ushize nibwo twumvikanye na Senegal ku mukino ubanza twagombaga kwakira abawakirira Diamniadio mu gihugu cya Senegal ariko kuri condition imwe yuko natwe ibyo tubagiriye bazabitugirira umukino wo kwicira kabere Huye mu gihe stade ya Huye yaba yamaze kwemera. En référence au paragraphe de d'une lettre de la FSF adressée à la Ferwafa en date du 30 mai 2022 et qui s'est lu comme suit: donner son accord de principe pour que la rencontre Sénégal vs Rwanda de la 5e journée du groupe L puisse se tenir au stade de Rouillé au Rwanda à la seule condition qu'il soit homologué par la CAF d'ici là. Au cas où le dit stade n'est pas homologué, celui-ci se déroulera au stade de Maître Abdoulaye Wade de Diamniadio au Sénégal. Wango mwibarwa icyo gihe u Rwanda rwandikiranye na federation habaye ubwumvikane bw'uko umukino uzaberuye mu gihe stade izaba imaze kuvugururwa ikemerwa ariko mu gihe itakwemerwa kwari bw'umukino uzabera kuri stade Abdoulaye Wade i Diamniadio mu gihugu nyine cya Senegal. À la même date du 30 mai 2022, dans sa correspondance destinée aux deux fédérations, la CAF avait réagi positivement en nous signifiant sa non-objection à cet accord conclu entre les deux associations sœurs, ce qui contredit l'argument avancé par la FSF d'un soi-disant changement de calendrier de la CAF qui l'aurait poussé à changer d'avis. Ibyo twumvikanye CAF yarabyemeye ibihumugisha bitandukanye n'ibyo Federation y'umupira w'amaguru mu gihugu cya Senegal yatangiye mu by'ukuri kuburana kuri Karama. U Rwanda rero umuraho byanga kuri inshuro icyo u Rwanda rusaba rwabishyize mu ngingo eshanu. Compte tenu de tout ce qui procède, nous aimerions porter à votre connaissance ce qui suit. La teneur de l'accord conclu entre les deux associations en date du 30 mai 2022 reste valable et inchangée. Amasezerano twagiranye na Federation y'umupira w'amaguru mu gihugu cya Senegal itariki 30 z'ukwezi kwa gatanu 2022 ntabwo byahindutse tubikomeyeho. L'engagement pris dans cet accord était conditionné à l'homologation du stade de Rouillé qui est entre-temps devenu effective. Ibyo twumvikanye byagombaga kuba mu gihe cyose stade ya Huye izaba yemewe. Byararangiye yaremewe kuri inshuro ni stade yemewe donc bigomba kuba. Le dit accord était basé sur un esprit sportif de solidarité et une coopération mutuelle de nature à faire bénéficier à nos deux publics respectifs le plaisir de voir
nos deux formations croiser le fer dans 2 matchs de haute facture. Ibyo twumvikanye twabikoze mu buryo bwo gushyikirana no gufashanya kandi kugira ngo abaturage b'ibihugu byacu babashe kwibonera neza amakipe yacu ahura de haute facture. Contrairement à ce qu'affirme la partie sénégalaise en rapport à sa prise en charge totale des frais d'organisation du match 17 juin 2022, la partie rwandaise avait pris en charge tous les frais relatifs aux billets d'avion, à l'hébergement et à l'accommodation, ainsi qu'aux frais de transport de tous les officiers, commissaires et 4 arbitres du match, qui plus et la FSF a perçu toutes les recettes du stade dans un match dans lequel notre fédération était pourtant l'hôte. ibyo federasiyo y'umupira w'amaguru mu gihugu cya Senegal yavuze ko yatanze ubushobozi bwose bwasabwaga bw'amafaranga kugira ngo umukino ukinwe. Ntabwo ari byo kubera ko nk'amatike y'indege y'abasifuzi n'abakomiseri ibyo byose nk'uko u Rwanda rwabisabwaga nirwo rwabyikoreye, aho gutura amafaranga ibintu byose nibo babikoreye na transport byose nitwe twabyikoreye. Ibi ngibi bitandukanye ibyo Senegal yatangaje yadufashe en charge. Quant à l'absence d'enjeux sportifs de ces matchs retour de la 5e journée des éliminatoires de la CAN 2023, encore une fois nous sommes surpris par ce qu'avance la FSF, qui prétend ici qu'un match international de la CAF entre 2 nations membres de notre confédération et qui figure sur son calendrier international ne présente plus aucun intérêt, parce que une des nations s'est déjà qualifiée et l'autre déjà éliminée, et c'est que celle qui est déjà qualifiée s'arroge le droit de remplacer un match international de la CAF par un match amical de son choix. Bati ibintu biratangaje ntago mu munwa wa Senegal yatinyutse kuvuga ko umukino w'umunsi wa gatanu w'aya matsinda ntacyo uvuze mu byerekeranye n'icyo bahanganiye. Ati biratangaje nubwo Senegal yakomeje u Rwanda rwasezererwa, ariko uyu n'umukino uri kuri calendrier ya journée ya CAF. Donc biratangaje kubona igihugu gishobora kuvuga ko umukino nk'uwo ntacyo uvuze. Ngira ngo ahari bari hafi no kuvuga ko ari umukino ugira ukindura kuri karasoma. Bavuze bati ibi biteye agahinda ni n'agasuzuguro ku buryo bashobora no mwebwe ngo ntacyo uvuze mwamaze kubona qualification, twebwe tukaba twarabaye elimine murashaka gusimbuza umukino wa gishuti mwishiriye mukawusimbuza umukino wa CAF uri kuri calendrier ya CAF wa compétition confédération tubarizwamo twese biteye isoni. Ainsi donc nous invitons la FSF à respecter son engagement dans l'optique de voir le match retour se dérouler au stade de Huye comme précédemment convenu. Bityo rero hejuru y'ibyo byose tumaze kureba ibyo byose izo ngingo zose, turasaba federasiyo y'umupira w'amaguru mu gihugu cya Senegal kubaha amasezerano twakinanye, bakemera bakaza i Nyarugenge tukajya gukinira kuri stade y'akarere ka Huye. Amasezerano twagiranye bakaza tugakinira i Huye nk'uko byari biri. Veuillez agréer monsieur le secrétaire général l'expression de nos sentiments sportifs le meilleur. Akaba ari Kalisa Adolphe washyize umukono kuri iri tangazo. Ubu tuvuye muri translation n'iki twinjire ku meza y'ubusesenguzi. Reka maze ntere icyotezo kamarade rwose, kamanza mutere icyotezo akwiye kibubane rwose cyumutse neza. Kamarade ajya kuba SG nabonye ibitekerezo byinshi by'abantu benshi ntabwo bamuciraga karo gutega. Urebye opinion publique z'aba internaute kuri Twitter, ku mbuga nkoranyambaga, kuri Instagram, abenshi bagize reaction itabyakira kubera ko urumva ni umuntu wabaye muri club nyakirenga 25 ngira ngo muri equipe ya PFC. Urumva hari uruhande nyine rutamwakiraga neza, hanyuma no kuba ari umwanya tumaze kumenyera ko SG wa Federation agomba kuba ari umujene ukiri muto. Urabona nyine ba Henry Muhire, ba François Regis, ba Gilles Karangwa, donc iyo jeunesse bakaduta bavuga bati uyu musaza izi correspondance azazikora.
aya mabaruwa azayasubiza wagiye mu Rufaransa ibaruwa ya mbere asubije ayayaya kamarade barazahita kwica reka tugane noneho icyotezo cyawe ndagiteye kubahwa Regan ngira ngo ibaruwa yo nta comment ntago ziba ziri buze kuba ndende ariko u Rwanda rwagomba gusubiza kameme kuko abantu barabasubiza bavuga ariko nta kuri rufite nta nyandiko bageranye na Senegal match ya mbere yagomba kubera tariki ya 30 z'ukwa gatanu baba bandikiranye na Senegal idafitiwe kopi muri CAF barayifite CAF yo yabemereye ko iyo match ibyo babyumvikana kandi ari katanga umugisha kugira ngo match kinwe no muri baruwa ya Ferwafa barakotinze ibyo CAF yabasubije banayibwiye bati CAF ntiwigeze ubihakana ntahakanye hari ukudahakana ariko nze oya CAF yarabyemeye reka nguhe logique yoroshye kwizigira tuzajya gusangira iwawe ku itariki 15 hanyuma ku itariki 20 tuzajya gusangirira kwa Rigani tubivuganye ku itariki 10 ku itariki 13 bibaye ngombwa ko ugira abashyitsi benshi aramwatereka tubanze iwawe tuzaza n'iwanjye tirigo kuzaza nawe ukaba uhari hari ikibazo tubanje wanjye nta kibazo tuzabanze Kacyiru tuzasoreza Kabeza tuti sawa tukabyumvikana shaka reka tubyite n'izo nyandiko zikabaho umunsi ukagera tugahera iwanjye kandi twari guhera iwawe nyuma wowe ukazavuga ati tuzi iwawe ntakubwira ni njyewe ndabona nta mpamvu yo kuzi iwawe ahubwo iyi tariki njye n'ubundi nari nateguye ko tuzaba turi ahangaha n'ikimenyimenyi uko gahunda zanjye zose nazipanze rwose nari narateguye n'ababyinnyi n'abandi bantu bazaza kumfasha sinshaka gutanga ingero zijyanye n'amategeko wenda ngo nzisanishe n'ubuzima busanzwe ko ndakubwira ukuryo ku rundi ruhande uburyo Senegal ifite ukuri Senegal ikintu izayatsindisha amana gikomeye cyane nuko fixtures iyo habaye gutombora ntago CAF ihindura fixtures ntago bijya bibaho si u Rwanda rwaba rukoreweho iryo rengayobora ryo gukina ku kibuga kitari icyarwo iriya ni faveur extra idaturuka kuri kinyamupira ituruka ku mbaraga n'ubushuti ibihugu byombi bifitanye politically don't be fooled batababeshya biriya byabaye ni arrangement itari sportif ntibibaho ni arrangement y'ubushuti buri politique hagati y'u Rwanda na Senegal ndashaka kujyamo buri wese aza ariko njyewe kuko iyi arrangement iza kubihari nyumva neza iza kubihari ego ndajya ntacyo iza kuba atari arrangement politique cyane y'ubushuti byagomba kuba byarabaye no ku bihugu byinshi byari bidafite amastade ariko biri kuyavugura bizi ko nyuma bizayagira nyuma bikaza kugaragara yuko amastade yabo kuba tujuje ibyangombwa bagomba kujya gukinira ida mu bindi bihugu bakabyakira gutyo nta kindi gihugu na kimwe cyagize irengayobora ryo kuvuga ngo turahindura fixtures tubanze iwanyu tuzasoreza iwacu reka mubaze ikibazo cyumvikana nawe n'umusubize nawe Senegal yari ifite inyungu ki bitari ubushuti buri politike mu kuba twakinira match imwe ihuye indi Diamnadio inyungu za Senegal nizi Senegal kinyamupira rabyungukamo iki Ako nane kihomba kubera ko n'ubundi iyo wakoze fixtures n'ubundi buzi kuzakora déplacement handi ukajyayo banziriza mu rugo banza wumva icyo byari avantage yari yabaho na avantage yari yabo ibyo nshaka kukuba yari yabo iyi nshuro rero impamvu bari gushaka kumaximiza iyi avantage urayizi bafite match ya friendly bagomba gukina na Algeria Diamnadio ariko cyo bavuga kigarukeho ariko jewe reka mbwire fixe vous même vous fixez un match amical mugashaka kwisimbuza un match international bari kwibara mu nyungu zabo already bo barishara bakavuga ngo ni impamvu kuko nako avantage nk'igihugu cy'ishuti ubanza ubyumva nubwo atabishyize mu ibaruwa iyi avantage nabanira kuvuga ngo ubanza uyitekereza muri cadre ariko uyitekereza muri cadre reka mbabwire ikintu mwebwe ubwanyu tubandikira twababwiye ngo a une seule condition hari statut turakoraho urimo urabyumva niba homologue muzazi wa njye reka mbabwire rero ikintu kimwe uburyo ni njyewe reka mbabwire ikintu uretse gato mbabwire nyuma y'ibyo Rigani atubwiye ndagira ngo mbitandukanye kure n'ikintu njye nawe na Rigani twapanga bo bafite umuhuza witwa CAF urimo hagati bahuriyeho ni ukuvuga ngo mbere y'uko iriya match kinwa iyo bicara bo uwa babiri ntibabimenyeshe CAF
ntabwo byari gushoboka ko iyo match ikirirwa hariya kandi u Rwanda rwo rwari kuyakira kandi CAF ari we boss w'umupira w'amaguru ku mugabane wa Afurika. Bivuze ngo ikintu cya mbere na mbere cyabayeho nibyo ntago CAF yajya kubiha umugisha ibihugu bibiri bitabanje kuganira. Habayeho kwicara kwa Ferwafa bicarana n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu gihugu cya Senegal. Ariko ibyo bamaze kuganira bajya kubibwira CAF kandi ntekereza ko bayibibwiye mu nyandiko nk'uko muri Ferwafa bari kubivuga ko biri muri leta. Kereka niba Ferwafa irimo kujya kuriya kwiregurika biyezana muri letre bikaba ari formalite ariko bitarakozwe. Ntabwo ari byo. Reka nkunganire. Wari uri muri Senegal match ari igitekerezo cyanjye. Riga wari uri mu rugo. Wese munyemerere ndangize igitekerezo cyanjye. Wari uri mu rugo kuri muza CAF mu oya ntabwo ari Senegal n'u Rwanda. Byabaraga ku Rwanda rero. U Rwanda rwari ruri uretse ndangize igitekerezo cyanjye. Reka ngirangize ihangane nkuko nawe warangije cyabo. Nta kibazo. Yego urakoze. Niba rero ibyo bintu hari room mu mategeko ya CAF kuko Reagan we yavugaga ngo ibindi bihugu ntabwo kahigeze ibaho kandi abantu benshi bakiniye hanze ariko wenda bafodinze ibyo bihugu ntibyabibemerera. Undi we aguha room yo kwemera kwicara kugira ngo ibyo bintu mubiganire. So hari ibintu nka 2 cyangwa 3 bigomba kureberwaho. Ese muri CAF yagiye kubaho iriya mikino hari room yuko hari itegeko ryemerera igihugu gusaba mugenzi we bakabyumvikana kemera guhera hanze bakazajya mu rugo cyane ko muzi ko ibi bintu by'amastade ari ibintu byaje bitunguranye binaje vuba atari ibintu byahozeho. Basa n'abareformira basaba ibihugu byose kwerekana amastade. Noneho tukareba letre Ferwafa yarayanditse ijya muri CAF. CAF yarabasubije irabyemera ko match retour mu gihe stade Huye izaba yemewe yujuje ibintu bisabwa byose bakanayiconsulta bazajya gukina iyo match. Njyewe hari n'uvuga ngo niba izo procedure zose zarabayeho ku rundi ruhande Ferwafa kuri ahubwo Senegal ikaba isa n'abiga Senegal yahaye mwibukiranye iki kintu ikigaragaza ko CAF correspondance ya Senegal n'u Rwanda yari iryamyemo nuko yabahaye abasifuzi match kaba kandi ko Rwanda Senegal ninde wakiriye kwizigira naho ni Rwanda rwakiriye ninde wakiriye this time around mureke no gushyushya abantu mitwe mutekereza ibintu muri kujya iriya bayita arrangement politique ikintu Senegal yadushutse yaduhaye icyo bita agreement in principle ntabwo ari icyo bita agreement definitive. Ndavuga urugero reka mujyane mu matransfer ubyumve mu mupira uko bigenda. Lorenzo nshaka kuba afite equipe nshaka umukinnyi ndi Rayon Sport mushaka muri APR tukumvikana mu magambo tukanakora n'icyo bita imbanziriza nyandiko cyangwa se imbanziriza amasezerano sinzi ko nabyita n'ugibona abakinnyi kana kumvikanye n'ikipe kandi ngiye kubihuza buretse ubyumve ikintu kigira valeur mu mategeko ni ikintu uwo mwita ko ari rewe regreta wanyu uwe akonfirimye ntabwo ari cyo mwe mwumvikanye. Ndavuga urugero nuvuga ngo ikipe zishobora kumvikana ariko Ferwafa itari yatera stamp kuri uwo mukinnyi ko yasohotse muri ino kipe ajya muri haba hari rumwe ko naguhinduka CAF niyigeze kwisigira nagarure ingingo Ferwafa ivuga ko CAF yabyemeye ntabwo yabyemeye nyuma neza yabyemera uko byari kugenda umva CAF ukuntu CAF itabyemeye. Iyo CAF ibyemera we wari uri Kiamunaju ntabwo match byari kuba byanditse ko u Rwanda rwakiriye Senegal byari kuba byanditse ko Senegal yakiriye u Rwanda n'uguhindura fixtures oya Riga ntabwo byashobora kandi muri draw ariko ntabwo yahindura iyo tumaze kumenya uko amakipe azakina tumenya uri away n'uri home ninde wari uri away ninde wari uri home. U Rwanda rwari home ariko dushingiye kuri leta Riga this time around ni rugomba kuba ari home ni Senegal nuko muri gushaka kwishyiramo oya nta santima uzesheke wabwira mu Rwanda rwakiriye Senegal muri Senegal nakubwira ngo n'abarwanyakiriye narutije ikibuga ni rwemerera rwakiriye irumvikana ntabwo yarigoga irumvikana reka bongeremo akandi kantu kamwe kuki ibi bintu by'amarangement birimo biremerwa muri CAF ni ukubera ko CAF yatangije ikintu bita club license urimo urabyumva yarangiza ikamenya ko ibihugu binyamuryango byayo bikennye urimo urabyumva ikemera niyo mpamvu ubona yemera ko igihugu nka
Gaditska izigakina na APR mu Rwanda niyo logique simple donc niyo ubu Gaditska ntiyari kugaruka mu bya APR ngo iyi match ngo ni mwebwe ngo mwatwakiriye ngo natwe turabakira APR yayigarika yayigarika niyo mpamvu kubera ko correspondance zabaye hagati ya Senegal n'u Rwanda hanyuma hakabaho icyo bita accord hagati ya Senegal n'u Rwanda bakabinyuza muri CAF niyo mpamvu ahantu hatarimo barumvikana basubiye kwa regreta wabyumvise iyo CAF y'umugisha abanza mbere logique hari logique itari kumva